Mwiriwe muyo. Mwiriwe nyine. Niyo sora napfuye sha. Jesu! Ariko sha. Ubundi aya masaha ni Apostle, we hear of this. Twavuga ko muzajya hano usanga doko gikanura gusa nk'iryo soyi. Saa 8 se ntabwo twavuganye saa 3. Saa 8 wazishyiriye. Amafi y'Abanyarwanda bayiyobewe koko. Umva ndakaswe ngiyi none. Ese wowe nzakugire. Apostle, we hear of this. Ubu se mugenzi wa rero noneho mana yanjye. Musize inyuma niho nasize kigaragara. Dore sha, indege yigere mu Bugande. Numva bigoye. None se ubwo nk'ubu zijyana ko nijye mfite impano njyenyine, ndashaka gushaka abandi bantu tuzigaragarizanya kugira ngo tuzamuke tugende twese tuzi kubyina. Kandi Iyihe mpano? Ah, wasabye uvuga ngo ufite impano yo kurya. Kubyina, yo kubyina niyo mfite. Ah, ufite iyo kubyina. Eh, sibo mukeneye se? Ushobora kuba tuza kujyana aho gato. You think say you dey wise? Uzabakirira kujya mu ijoro nakubona. Baba wicaye tumutegereze.